Uganda. Muza twinjiriye abakobwa bakubita udutozo banyina bagakubita udutwenge utwa twiza tugakwira utwanzu. Inyiwacu zanyweye mutwoza ruhimbi. Nawe inyabyiza yagwanye mwiriba. Umbaya wagatera umbwirira tutuba. Nawe mbwirira gashabana. Nawe mbwirira gashabitsi. Uti mubwira bazira gute babishirira injunju n'irungu biragirira umukenyi nka zanywe y'urugomero. Burya zacu zirakamwa ngo diridiri. Hayika ntizikamwa ngo zigire ngo dore. Abazungu bazibonye ngo ni za kizungu ndabahakanira. Nimuravuga ibindi buzungu baturusha amataje n'amatiku ntibaturusha gutunga i Rwanda tugira inzungu. Baturaducuriye wa kagabo. Ese ndakagabo ni ikigabo. Burya ndimfizi ipfupfuye rupfukirana ntambara agatsinda nimanye bapfa kurera. Amacumu yaramugeze kure. Ayewe shyamba ryarahiye riramera. Byayinura turarishinuragarira kandi abatarigenda bahiye ibirangi. Mumamagarira agahembe karekare. Nyamunira agakoza mu mutani ibikombe bigataka. Iracumitisha iry'iburyo ry'ibumoso rigapfana agahinda. Mengeri ya ngenzi rugamba turazigira. Yewe ziraganira nk'abagabo bajya umugambi mwanga bamwe. Abatazigira ntibihebe bahumura Imana izaziba. Ntuzicyutse. Waza wacu turimo seminaga ya rukinga imanzi y'uruti rw'urubibi ya rubanguramini ho n'imbizi yo mu rubumba. Irangamirwa na rubanda mu ruhango rwa Kigali bayibwiwe n'urwamo rw'amakombe ya Ruganzu. Nabendaga gushenguruka bahamya bubiriraho. N'uwasezeraga arahora nabo bumvishe inkuba zesa ntawasigaye mu biraro. Barangamiyo zituruka bambonye barakorana bati mbega rasiyane twereke nyamigogo bacuranga mu kaganda ngo uhora icura inkumbi iteka. N'inkazi wacu nini muzituruke ku isonga iyo musanga izambariye ikambiyo ni ruzindaza mugabo. Bati ko bavuze imarashavu yarushikanura mpunzi. Bati tuzamurire turebe iy'amahembe azahereza. Ntaracyatema ikirere ku mubiri gasa n'ikirezi kumeyeho mu kirenga n'inyameta ya Rwakibibi. Bati si mwisa na Rwabugira umubiri. Ntimuravuga iy'Imana yari yanogereje inzobe ku mubiri gasa n'ikirezi. Nimuyiziturutse ku isonga iyo musanga izambariye ikambiyo niyo ruzindaza mugabo. Bati tubwire ntiyagize umugabo niba ari kabwebwe mukuru wa kabweja simututse ntacyo dupfa. W'ibitugu by'ibitosho n'ibirembye bitandamye aritambitse mu mbere nyishoriri mugenda mu gihumbi abiyo baramutinya ngo ubanze ati kuwe ni inkuba. Yaragira ni inkuba yizirahuza n'ibyo. Ni rugamba rw'ingabo nzi ziratera ntibagaru. Iracumitisha amatwi amahembe akayibana umutuku n'irutukuza ndeko. Mbonye bayitinya mbahumuriza mbahata. Ninimwigira mu nkenke mwikinga aho ngaho namwe nimuyobe yuko ari guhiramiza kuramakuza kagana hakomeye. Iracumitisha amatwi amahembe akayibana umutuku. Bumvise uko nyivuga bati muhamagare Rugagaza avuze urwamo rw'amakombe nawe ukiro y'urwanamiza. Urugero rw'ingabo nziza zirimo rwogesha amakuza. Ubwo bazijyamba rw'abyabakobwa bazizanira imihaya yazo ndazivuga ndazitakira kubita uwo kunyikwa ikabanza n'uwimereje imbere mbega Ruganga rutegerwa n'imbaraga impundu z'inkamwe akabyara imvamo ya muntu n'imvamo ya muntu mubyeyi akira mugumye mubyara abahungu tubyara abakobwa duhane bimpe mano zawe iki cyaka. Mubyeyi navuze amazina y'inka sinavuga ibinyobwa ariko nishongore ntacyo n'impamo ya Mungu. Ngo nitwa Garasiyani igitaramo ntarimo barabirahiriye ngo kicwa n'irungu. Nakubise umugabo agakoni kukabona ntangiriye inka nzishora umugore arataka mbatunyiciye umugabo ntipo. Nta mugabo wagiraga wicwa n'agakoni kamwe ntazatabare u Rwanda ngo inka zishoke. Aturanyuriye wa kagabo ni ayisi ndakagabo ndi ikigabo turi gato. Nindi gato ndivube ndi bushari ku rugamba ndahanda ntibakoresha kaje ibyuma bararasa ntibagezeho. Nuwongeye kudahinyuka ati ngo ngwiki. Numukinzi yaje ndambira naye imbere n'isuri ntindakurasa wisenye. Atayiwe ati ndazana ingabo y'urutare ntindaruturaguritse. Ati ndazana iy'isuri nturaba wisurira ibyago. Ati ndazana iy'ibyuma ntinshakanje ibindi. Ndafarangejeje mu bitugu ngiye kurakura mbona arahungiye twani humura sinavugiye kugushanya muganzi neza garasi ya mesi. Burya ndi gato ndi ntara y'umugara ndi
igituza cy'umunihiro ndatono mutuga tugaho burya ndi umugabo ndahamya sindi rojo rojo ndi umuravumba umwe bw'abagabo sinkundana n'abanyabwoba n'ikigabo kinini n'abanyabwoba begamira ngo nzabarwanira ishyaka rogeye kudahinyuka ndi ntara y'umugara ndi igituza cy'umunihiro ndi ngwe yakara burya ndi imbogo y'umubyimba ndi inzovu y'imirimbira aho mfukamye hacika itaba maze ko babimariye bati twirushirize niyagamura katwivugira inka batazigira ntibababare igitaramo cyahari waba mbega rwegereza aho rwa mugabo sindasha bukwamo n'imiti mu rugamba rwamishije imituku iyo bahamagaye irutagomba intabaza irwitabiri umva angeli urabona uwo muhungu mwicaranye kuva kare twaje umutima wutera nk'amasegonda asiganwa n'amasaha nkaba ibaza ibyari byo ariko nawe nkurebye rero nibuka ko imana yampaye buriya umpano yampaye nuko bavuga ngo mvuga menshi amaye gusoma imitima y'abakundana ariko sinjya numviriza abaryamye nuko ubwo rero urumva imitima y'abakundana tuje nungorera igihe twahereye ubwo umutima we nawusomye nsanga amagambo arimo ndavuga nti ntabwo nava hano nayababwiye hari ikibazo se umutima we rero nta kindi wavugaga ati Angelika rero reka mbikubwire ati ngwino umwana mwiza ati wabyawe n'abeza ukavukira heza ugakurana imico myiza ukigira heza ugakurana n'abeza ukagira indoro nziza ukagira inzobe nziza ukagira inseko nziza ukagira umutima mwiza ukajya unyakira neza ugatuma nkwama neza nagusaba ukanyakira neza nkaba naguhawe neza none tukaba twicaye aheza kandi twambaye neza dore uturabo twiza dore abasangwa beza dore n'abakwe beza ati byose ni byiza n'umushumba mwiza ati nzagukunda mpaka urutagira umupaka ati nawungisha impaka rubijyaho impaka ze mu marizo mpaka ati uruwanjye mpaka tuzafashanya mpaka dusabane mpaka tugendane mpaka ati twisengera imana mpaka dusangira ibyiza mpaka twakira abashyitsi mpaka turera abana bacu mpaka twizihira u Rwanda mpaka ati twe ntabyikiraka tuzibanira mpaka nawe nyine uti nasi jateme nuko nanjye rero mbonye bimeze gutya n'aba bose bari aha ngaha duterura intera imwe twese tuvuga ngo ubwo bimeze gutya buriya n'imana yabikoze nabo baramfasha imana izabarinde mpaka ibahe ibyiza mpaka ibahe umunezero mpaka mukundane mpaka mujye inama mpaka musabane mpaka mutwakire mpaka tukubwe neza mpaka uduhe urugero rwiza mpaka nihabe mu mpaka Nigarasiane ndugendera beza uko bashaka ndi rudashengurwa n'intimba ndwoje kudahinyuka ndi ishaka. Nuwe waririmba mu mihigo ni nyiri igitaramo kizirwa n'abagabo. Mbega ndi icyogere burya ko ndi intwari. Mbega ko babindahiriye naraga muratuvuga inyato. Muragahorana abakwebeza n'abasangwa n'ibirori byiza murakabyara. Nditegereje hariya ndebye.